from Byumba to KJ. Ibi ngibi bishobora kuba bimeze nk'ibitangaje. Ese ni guteje kuba yakwisanga mu ruganda rwa sinema nyarwanda? Ahangaha bishobora kuba bimeze nk'aho bitangaje cyane, ariko ndaje kuba nagusobanurira byinshi utamenye ku musore wacu Derrick mwakunze muri filime Agahinda k'imfubyi. Uyu ni umusore watangiye kuba yagaragara muri filime muri uyu mwaka wa 2025 umaze kuba watambuka, ndetse filime yaje kuba agaragaramo cyane yamenyekanyemo ni filime yitwa Agahinda k'imfubyi, ndetse twabura kuvuga yuko byamuhiriye, byamugize umwami mu bijyanye na sinema nyarwanda, ndetse yigarura imitima y'abakobwa bamwe na bamwe. Si rimwe si kabiri uzareba filime ndetse ugasanga umuntu yikinura mukunda bya nyabyo, gusa ugasanga nta makuru ye ufite ahagije. Uyu munsi unyemerere ngutembereza ubuzima bw'umusore twakunze Derrick, mubwire buri kimwe: amashuri ye, aho avuka, uko yakuze, inzozi ze yari afite, ndetse n'aka kanya ahantu ageze. Gusa duhereye ahageze aka kanya, ageze ahantu heza hashimishije ku buryo rwose nawe avuga ati ubuzima nifuzaga bwarenze revo nawe bushakagaho. Ni ukuvuga ngo ni hamwe ukora ikintu witeze inyungu, hanyuma ukabona inyungu irenze iyo wari witeze. N'uyu nguyu niko byaje kuba byagenda mu byo gukina filime. Si byo yari yariteze cyangwa se si byo yari yarize, ndetse nta n'ibyo yatekerezaga, ahubwo ni bwa buzima buguhitiramo ndetse bukaguhitiramo neza. Reka dutangirire aho yavutse. Mwibuke neza, umusore guturuka Byumba, ahanga ni mu karere ka Gicumbi. Mwibuke neza, uyu ni umusore afite imyaka 21. Numva aracyari ingimbi ndetse aracyafite amaraso ashushe cyane. Guturuka Byumba mu karere ka Gicumbi, ndetse yinjira mu mujyi nk'umusore wose ugishakisha ubuzima. Ahangaha yaje nta kuvango afite ababyeyi, oya, yaje nk'umuntu ukeneye akazi, ndetse ku bw'amahirwe arakaronka. Nubwo kari kabi cyangwa se kari gapfobye, bakunda kukita ngo ni akazi ko mu rugo, gusa niko kamubereye fondasiyo n'ikiraro cyo kuba yava hamwe akagera ahandi. Reka nkubwire ngo tariki 17 z'ukwezi kwa kabiri, umusore Derrick nibwo yinjiye mu mujyi. Ahangaha ari mu mwaka wa 2019. Urumva amaze imyaka zikaba kabitaratu mu mujyi wa Kigali. Ese uhanga rota wibaza ngo ese nayago yaba yarize? Oya, ibi birabisikanye. Yavuye yiga, ndetse mu kugera na Kigali agira amahirwe aza kuba yahura n'ababosi beza, ndetse baza kuba muri amashuri arayakomeza, ndetse n'ubuzima bwe butangira kuba bwasobanuka, dore yuko ahantu yakoraga bamufataga neza uko buri umwe wese yakwifuza yuko bamufata. Ibaze nawe ugiye gukora ahantu ugize amahirwe hasanze mu boss mwiza, ndetse aravuze ati uzakora uniga. Ahangaha urumva neza yuko ari naho haturutse ibitekerezo byo kuba batangira kuba yakina sinema kubera guhura n'abandi bana ku ishuri. Ahangaha leta mubwira ko ari cyo kiraro cyatumye ahura n'umuntu bita Kazuba. Abantu benshi bakunda kumubona na Kazuba, ndetse muri filime bakinana bagaragaza urukundo rwinshi, bigatuma abantu bibaza ngo ese abantu byabyo babakundana. Igisubizo ni yego rwose. Abangaba urukundo rwabo n'urwanyarwo, ndetse na nyuma ya filime urukundo rwabo rurakomeza. Ushobora kwibaza ngo ese uru rugendo rwo gutegura ino filime rwavuye hehe? Utekereje kabiri mukatekereza yuko filime Agahinda k'imfubyi yateguwe cyangwa se igitekerezo cyavuye kuri uyu mwana w'umukobwa Kazuba, ndetse n'uyu musore Derrick ni waba ugiye kure. Ukuri ni Derrick na Kazuba nibo bateguye projet y'Agahinda k'imfubyi, ndetse bageza kuba bayigaragaza mu kigo, ndetse iyo filime iza kuba yakundwa, biza gutuma aba acteurs bazwi nk'aba Jackie ndetse na ba John baza kuba babona yuko iyi projet ishobora kuba yaba projet nziza. Baravuga ati okay, reka tube twayishoramo amafaranga tuyikine tuze kuba twareba icyavamo. Mwibuke neza, 0 guhera kuri 0 kazamuka. Batangiye channel ifite 0, babatereka tugerageze turebe. Mu gukora filime yaje kubitangira kuba yarebwa n'abantu benshi cyane, biza kubatera imbaraga nyinshi cyane, ndetse biza kuba byabera urugendo rwo gutangira kuba yakina sinema. Aka kanya byari gutangira bimaze kuba byagera ku musozo. Umusore wacu dukunda muri filime Agahinda k'imfubyi akanya amaze kwagera ku rwego rushimishije, ndetse sikora kuvuga yuko no gusubira iwabo Byumba bishobora kuba byaba ari ihurizo. Ubuzima bwe bukaba bushingiye i Kigali, ndetse umunezero mwinshi. Abantu benshi bakunda kumubona n'umukobwa Kazuba cyangwa se umukobwa witwa Kazuba, ndetse uyu nguyu nawe akaba ari fondasiyo yaje kuba ituma uyu musore yitinyuka cyangwa se yamenya yuko afite impano yo kuba yakina filime nyarwanda, kuko uyu nguyu ibintu byose bitangirira ku ishuri. Bategura projet yo kuba batangira kuba bakina filime, ndetse filime bakinye ikaza kuba yakundwa, bikaza kuba byatuma abashoramari barimo nk'aba Jackie
bavuga ati aba bana bafite impano mu baduhereze tube twabagerageza kuba twabakinisha filime, ndetse filime ya mbere bakinnye ikaba ari agahinda k'imfubyi ndetse ikaba yaratimbaguye. Uyu munsi barimo bashakishwa n'amakampani agiye atandukanye.